fatu rwandiko urushira imbere y'Imana hasiga Imana izagutabara. Haleluya. Umaze gusenga nagira ngo ngukire ngo gusenga kwawe kwarumvishwe. Haleluya. Imana shimwe gusenga kwawe kwarumvishwe. Na usenga kintu muri rimbyo gakorose yararimbye rwango nta usenga akina. Nagira ngo nkubwire ngo gusenga kwawe iyo kuvanze no gukiranuka no gukora imirimo myiza uratabarwa. Haleluya. Haleluya. Twabonye Imana itabara abayisiraheli, tubona Imana ibitu ibitu ubwoko batari ubwoko, tubona Imana ibahindurira izina bita Abayuda, Abayuda bagatabarwa bakagenda batabarwa muri byose. Haleluya. Kandi urwayi ijambo ry'Imana rirambwira ngo barusha icyo abandi, cya mbere babarusha muri byose, cya kabiri babitsa ibyasezeranyijwe. Haleluya. Ntabwo upfuye Satani yakwihebesha ngo urapfuye, upfuye ute? Umupfu aravuga. Haleluya. Mupfu navuga, niyo mpamvu yivuga ngo urapfuye, akanwa uwivugishije wakabaye ubwira Imana ngo ndabyibutse nabiriye. Haleluya. Nabiriye. Haleluya. Nimo gufashwa na niriya ndirimbo yabariya baririmbyi baririmbye ngo nabiriya byose Imana ndabikweretse uzabikorere kwiyubahisha. Bari batekereje imirimo yimi y'intoki z'Imana yakoze kuva kera, naje baravuga ati nibiri imbere yacu byanze bikunze zabikuraho. Ikibazo ntabwo ari coronavirusi, ikibazo si ibyorezo biri gutera, ikibazo sinza riri gutera, ahubwo ikibazo ni ukurimo kubyitwaramo nk'umukristo, nk'umuntu wamenye Imana. Imana ishimwe. Ubushize narababwiye Noheli yabaye kwa gatanu, ari kwa gatandatu narababwiye ngo ntabwo ikibazo ari uko insengero zifunze, ahubwo urusengero ni iki? Ni umuti sima wawe nuwukinga uzakingika. Haleluya. Mana shemwe, naje kukubwira ko Senecrem nta kindi niterabwoba. Niterabwoba ariko utabaye maso iryo terabwoba ryakwica, ariko iryo terabwoba nanone. Sinzokubigenza, sinzi no kubera ubutumwa bw'Imana buba ari bwinshi ku buzima bwacu, ntabwo twigeze tubona uko duhura. Ariko uyu munsi mbazaniye ijambo ry'Imana nk'uko bisanzwe nje kuganira namwe. Reka mbasuhuze inshuti zacu ziri hirya no hino, nimukomere cyane. Yesu nabishimire. Ndabashuhuje abari mu bihugu bitandukanye, ndabashuhuje abari mu Rwanda, ndabashuhuje abari mu mujyi wa Kigali. Amahoro y'Imana nabane namwe. Ngiye gusuhuza groupe ivuga ubutumwa rivuguruye, Yesu nashimwe. Ngiye gusuhuza groupe Zaburi, Yesu nashimwe. Ngiye gusuhuza inshuti zanjye ziri hirya no hino zitandukanye, Rose muri Malawi, Yesu nashimwe. Namwe mwese mukurikira ibiganiro kuri Nzaramya TV, turabashuhuje. Turabasaba kandi gukora subscribe, mugakora share, mwarangiza mugatanga n'amakomenti kuri Nzaramya TV 250. Ujya kuri YouTube ukandikamo Nzaramya TV 250. Ndabashuhuje cyane cyane. Mbasa iminsi numva abakunzi banjye bacu bo kuri Nzaramya TV, abadukurikira bankurikira badusaba, reka mbanze nkubwire nimero yanjye ya telefone kugira ngo ugeze ikibazo ushaka ko kutugisha inama, cyangwa se ushaka ko tukugira inama ku kintu runaka, cyangwa tugusengera, cyangwa tugufasha uburyo butandukanye, wampamagara kuri 0785 614 487. Subiremo rimwe, 0785 614 487. Iyo nimero yanjye iba no kuri WhatsApp. Nta kibazo wayifashisha ukeneye ubufasha bwo mu buryo bw'umwuka. Haleluya. Haleluya. Nongeye kubasuhuza. Reka dutangire ikiganiro cyacu no dusenga, dusenga Imana kugira ngo muri iyi minota tugiye kubana tubashe kubana neza Imana ibidufashijemo. Kubaha Imana dusenge. Mana turagushimye, tugushimye kuri Imana igira neza.
tugushimiye kuri Imana yacu bwite, tugushimiye kuri Imana yahabaye, tugushimiye kuri Imana yaturinze, tugushimiye kuri Imana iduhereza byose, tugushimiye kuri Imana iduha kumva ijambo ryayo, tugushimiye kuri Imana iduha imbaraga zo kurivuga no kuryamamaza, tugushimiye yuko uri Imana yaturinze mu bice byose bitandukanye twaba turimo, turagushimiye. Aka kanya tuguhereje uyu mwanya kugira ngo ijambo ryawe rigiye kuvurwa, ntaba ari njye ahubwo izina ryawe rihabwa icyubahiro. Nyaguhara ku ngoma ndagutumiye, Mwuka Wera ndagutumiye, uzubane nanjye kugira ngo ngaburire ubwoko bwawe kandi umereze ibyafasha ubwoko bwawe. Ntaba ari njye mvuga mvugishijwe nawe, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Ubwenge bwawe nibukorere muri njye kugira ngo ibyo mvuga byose bigire umumaro wabyumva, mu izina rya Yesu. Amen. Haleluya. Haleluya. Twongeye kubashishikariza nanone gukora subscribe kuri Nzaramya TV, wandika ujya kuri YouTube ugasacinga kandika Nzaramya TV, kandika 250, ubundi ukakurikirana ibyigisho byacu. Hacaho ubuhamya, hacaho indirimbo, hacaho ibiganiro bitandukanye ndetse n'ijambo ry'Imana muri rusange. Uyu munsi rero uje kukuganiriza ijambo ry'Imana rivuga ngo gusenga kwawe kwarumvishwe. Haleluya, haleluya. Gusenga kwawe kwarumvishwe. Bantu tugirire neza, shimye Imana yaturinze, shimye Imana yabanye natwe. Turongeye turayishimye nanone mu bihe bitandukanye twabonye Imana. Muri ibi bihe bidasanzwe turimo bya coronavirus, twagiye tubona Imana yagiye iba mu ruhande rwacu, yagiye idufasha kubahiriza amabwiriza kugira ngo tutandura coronavirus, tukambara neza agapfukamunwa, twarangiza tukubahiriza ingamba zo kuba turi mu rugo, twirinda ingendo zitari ngombwa. Twagiye tubona Imana ibidushoboza kandi tubana nayo. Imana ishimwe rero. Asigaye rero abera b'Imana nubwo bari mu rugo barasenze. Haleluya. Nje kukubwira ngo gusenga kwawe kwarumvishwe, warasenze nibyo. Haleluya. Warasenze nibyo, urakiranuka. Bya bindi mbora nkubwira ni gusenga, gukiranuka n'imirimo myiza. Ibyo bintu bituma Imana ikora ku buzima bwawe. Haleluya. Tujya gusoma ijambo ry'Imana rero riri tubona muri Yesaya ibice bya 37, umurongo wa 21. Turongera dusome Zaburi ya 83. Reka dusome mu izina rya Yesu. Titre y'amagambo iravuga ngo Yesaya hanura ibizaba. Ngo hanyuma Yesaya mwene Amosi atuma kuri Ezekiya ati, Uwiteka Imana ya Israheli ivuze ngo, kuko wasabye kukurengera kuri Senakeribu umwami wa Ashuri. Iri ni ryo jambo Uwiteka yamuvuze ati, umukobwa w'inkumi w'i Siyoni arakuneguye, araguseka, akagushinyagurira. Umukobwa w'i Yerusalemu akujungurije umutwe. Uwo natoranyije ukamutuka ninde? Ninde wakanitse ukamureba igitsure? N'uwera wa Isiraheli watukishije Uwiteka abagaragu bawe, uravuga uti, nzamukanye igitero cyinshi cy'amagare yanjye y'intambara, ngeze mu mpinga z'imisozi, mu mirenge yo hagati y'i Lebanone. Nzatema imyerezi yaho miremire n'imiberoshi yaho myiza cyane, kandi nzinjira mu ijuru ryo mu ishyamba hagati mu isambu yera. Uti, nafukuye amazi ndayanywa, nzakamisha inzuzi zo muri Egiputa zose ibirenge byanjye. Haleluya, haleluya. Reka dusome Zaburi ya 83, turasoma umurongo wa mbere n'uwa kabiri. Avuze ngo, Mana ntuceceke, Mana ntuhore, ntiwirengagize, kuko abanzi bawe bagira imidugararo, abakwanga babyukije umutwe, bagambirira imigambi y'uburiganya ngo bagirire nabi ubwoko bwawe. Bagira inama
abo urinda mu rwihisho. Alleluia. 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 Muzanije ijambo ry'Imana rivuga ngo gusenga kwawe kwarumvishwe, bivuze ngo uje kurengerwa. Mana shimwe. Dusoma ijambo ry'Imana muri Yesaya 37 no uriya murongo wa 21 utubwira uburyo ki Yesaya yahanuriye Hezekiya. Alleluia. Yesaya yari umuhanuzi. Hezekiya rero ngo yari yatewe n'ibiki, turaje tubirebe. Hezekiya ari ku bwami, yagize igihe kinini cyo kujya terwa n'ingabo nyinshi zitandukanye, ariko noneho turareba uwitwa Senakeribu umwami wa Ashuri. Arahanjije aramubwira ngo bwa mbere mu bice bibanza yaravuze ngo yatumye ingabo, arababwira ngo nimugende mubabwire ngo nje gutwara ibintu byose byabo byiza, abagore babo beza, inka nziza, mbese ibintu byose, ibintu by'igiciro. Haleluya. Natwe muri iyi minsi Senakeribu barashaka kudutwara ibintu by'igiciro, ariko ndashaka kukubwira ko haracyari ba Yesaya bahanurira ubuzima bwawe. Nanjye nagira ngo manurire ubuzima bwawe ngo ntacyo kibaye. Haleluya. Ndagira ngo manurire ubuzima bwawe ngo ntacyo kibaye. Mana shimwe, ntacyo kibaye. Nubwo ubona inzara, nubwo ubona ibyorezo, nubwo ubona indwara, ariko hagarara ku munara. Imana yabwiye umukozi wayo, iramubwira ngo Zerubabeli we, ngo uwo musozi ukuri imbere wiyita iki? Alleluia. Ngo nje kuhindura ikibaya kugira ngo umukozi wanjye atambuke. Bishatse kuvuga ko nimba Senakeribu akumereye nabi, pfuka musenge. Nimba Senakeribu agutwaje igituku, pfuka musenge. Kandi ikindi, nta mbaraga afite atuma. Alleluia. Atuma ingabo, kandi natwe dufite abavugizi. Haleluya. Mu minsi yashize Imana yarambwiye ngo niba Satani yaribarukiye nanjye ndabamize. Haleluya. Hashimwe Imana. Dati tureberera muri byose. Turashimwe. Yo kabyara hungu n'abakobwa. Arangije Senakeribu amaze kumwihenuraho gutyo, atuma ingabo zitera ubwoba zikajya zigenda zica ibikuba ku Bisirayeli. Abisirayeli ni abantu baciye mu bintu bigoye, mu ntambara nyinshi, kuva muri Egiputa kugeza aho bari bageze ahangaha, bari baciye mu bintu bikomeye cyane. Ndabyibuka igihe kimwe bari mu rugendo bagenda babura amazi. Ndabyibuka igihe kimwe nayo babonye ararura, ariko Imana ibwira Mose ngo ce giti. Imana ishimwe, amazi aratobamuka. Imana ishimwe. Ubu butumwa ni ubwo kugira ngo uhumure, ukomere, nago tugeze mu gihe cyo gupfa nk'uko wowe ubyumva. Haleluya. Ye ntuza. Uriya muhanzi yararimbye ruvuga ngo urupfu ntirwabuze abo rwica. Haleluya. Ntaguru wo gupfa, ntaguru wo gupfa tewe yararimbye ruvuga ngo ntaguru urupfu rwabuze aho rubo rwica. Nimba wiringiye Imana, nimba ukurikiye Imana, ntabwo uzapfa gupfa uko nguko gusa. Banshimwe. Abisirayeli n'abantu bahuye n'ibibazo bitandukanye, ariko byanze bikunze Imana yari yarabavuzeho, kubera ko kuva na kera izina ryawe ryavuye ku mateka maremare. Haleluya. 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 Ntabwo ngiye kubisesengura cyane, ariko izina ryawe ryavuye ku mateka maremare kugeza ku rwego rw'uko bageze ku bo bita Abayuda. Haleluya. Mana shimwe. Barangije baragenda, barakomeza baragenda. Bageze ngo bageze igihe kimwe nanone, nyamunda gusoma inkuru za Bibiliya. Bageze igihe kimwe nanone baterwa n'ubwoko bubi bw'abagome babatemagura ibitsi. Haleluya. Bageze imbere nanone bahura n'ikindi gihanda cyitwa umwami Nahashi ashaka kubanogora amaso. Haleluya. Dushimye Imana igidufata ikaduha imbaraga zo kutwaza mu rugendo tugendamo. Haleluya. Suko Banahashi badahari, suko ba Senakeribu badahari, ariko tuzabaho. Haleluya. Muririmbye aravuga ngo kubw'imbaraga ze dufite tuzabaho no mu rupfu. Mana shimwe. Nuko barakomeje baragenda bakajya bahura n'ibiza.
izabi ibi yababwiye ko izabirukanira abanzi baho bo ngo ni ruto ni ruto izaza ni ruto ibirukanira abahivi n'abaheti n'abayebusi n'abanyakana ni bose bavana imbere yabo nibarangiza batambuka Imana ishimwe kugenda kugeza igihe muri Yosu Imana yababwiraga ngo uko yabanaga na Mose niko izabana nabo baragendira babwira ngo mujye muheka isanduku yajye muyibanze imbere haleluya ubundi kibazo yitabanje Imana imbere biba byapfuye Alleluia. Impamvu wano pfuye no kutabanje Imana imbere. Banze Imana imbere. Alleluia. Nje kukubwira intego ivuga ngo gusenga kwawe kwarumvishwe. Alleluia. Alleluia. Ayuda bageze igihe bahura n'ibibazo. Muri Esteri hari ya 12 abitubwira ukuntu biyirije ubusa, bitubwira ukuntu batabawe mu minsi 3. Ese nawe wigeze wagerageza gusenga iyi minsi ngo nanirwe kubura ubutabazi? Alleluia, shimye Imana, nibutse igihe kimwe nabanye n'Imana. Nibutse igihe kimwe rwose nabanye n'Imana, Imana ibana nanjye mu minsi 3. N'ahantu bari bamfashe, bagiye bagiye kungirira nabi, naje mbwira Imana ndayibwira ngo mu minsi 3 nabare. Alleluia. Alleluia. Bani ariko iminsi 3 nabonye Imana tunari nasoma nibi by'abayuda njewe narabyiboneye niyo mpamvu njya nkunda kubabwira yo nkubwira nakubwiraga agaciro k'amasengesho ndakazi nuko ntaraho Imana hari ibi bintu birakora iyo biza kuba bidakora nago tuba turi kubibabwira Imana shemwe nabonye Imana rero Imana nyihe iminsi 3 ndayibwira nti mu minsi 3 ubu ntabaye Imana yo mwijuru indemera kadirishya irantabara haleluya Alleluia, ndabatoroka shiye mu idirishya, ariko nawe urashaka kubona Imana. Mana shimwe, ndayishimira yo kabyara nkungu n'abakobwa. Imana nago ijye yirengagiza gusenga. Ngo nuko iki gihe kimwe umwami Senekreba abasumbirije, Ezekiya aramanuka, anangisha ajya mu rusengero, arangije ahamagara Imana, arayibwira ngo ni wowe watubwiye ibi n'ibi, agira ibyo ashingiraho, arangije n'urwandiko ingabo za Senekreba zari zanditse, arushira Imana. Alleluia. Alleluia, mwene data, fata urwandiko Satani ari kukuregesha. Fata urwandiko rw'inkuru z'impuha ziri kuza. Fata urwandiko rw'ibihe turi gucamo. Fata urwandiko. Fata urwandiko. Fata urwandiko urushira imbere y'Imana. Hasigaye Imana izagutabara. Alleluia, umaze igihe usenga nagira ngo umubwire ngo gusenga kwawe kwarumvishwe. Alleluia. Imana shimwe gusenga kwawe kwarumvishwe na usenga kintu muri bimbyo bagakorase yararimbye rwango nta usenga akina nagira ngo nkubwire ngo gusenga kwawe iyo kuvanze no gukiranuka no gukora imirimo myiza uratabarwa haleluya haleluya twabonye Imana itabara abayisiraheli tubona Imana ibitu ibitu ubwoko batari ubwoko tubona Imana ibahindura izina bita abayuda abayuda bagatabarwa bakagenda batabarwa muri byose haleluya kandi urwayi ijambo ry'Imana rirambwira ngo barusha icy'abandi cya mbere babarusha muri byose cya kabiri babitsi byashisezeranyijwe haleluya nagupfuye Satani yakwihebesha ngo urapfuye upfuye ute umupfa aravuga Alleluia. Mupfu navuga niyo mpamvu yivuga ngo urapfuye akanwa uwivugishije wakabaye ubwira Imana ngo ndabyibutse nabiri. Alleluia. Nabiri. Alleluia. Nimo gufashwa na niriya ndirimbo yabariya baririmbyi baririmbye ngo nabiri ya byose Imana ndabikweretse uzabikorere kwiyubahisha. Bari batekereje imirimo. Yimi y'intoki z'Imana yakoze kuva kera naje baravuga ati nibiri imbere yacu byanze bikunze zabikuraho ikibazo ntabwo ari coronavirus ikibazo si ibyorezo biri gutera ikibazo sinza riri gutera ahubwo ikibazo nuko urimo kubyitwaramo nk'umukristo n'umuntu wamenye Imana Imana shimwe ubushize narabwiye noheri yabaye kwa gatanu kwa ariko gatatu narabwiye ngo nago ikibazo ari uko insengero zifunze ahubwo urusengero ni ikintu umuti wawe n'uwukinga uzakingika haleluya Imana shimwe naje kukubwira ko Senekreba nta kindi niterabwoba ariko utabaye amaso iryo terabwoba ryakwica ariko iryo terabwoba nanone nta kindi gituma turitsinda n'ukusenga kandi tugasenga dufite intego koko
Alleluia, ngo gusenga kumukiranutsi kugira umubare yasenganye umwete ariko kunyabyaha guhinduka urusaku imbere y'Imana. Mana shimwe, nagira ngo nkubwire wowe mama, wowe papa, wowe musore, wowe mukobwa, gusenga kwawe kwarumvishe shwe nimba warasenze koko wizeye iyo mwavuganye. Alleluia, alleluia, Imana shimwe. Arangije azamuka n'urwandiko uyezekia arangije aragenda abwira Imana aravuga ngo none se sewe watubwiye ngo uzajya uturengera ubu bwami ko buduteye. Haleluya, haleluya, haleluya. Torero ry'Imana turi mu bihe byo gusenga kandi koko turasenga n'ukuri pe nuzakubwira ngo ntusenga uzamubwira ngo icecekere. Haleluya. Uzambwira ngo icecekere gusonga undi ruko uza gusinzira. Haleluya. Uzambwira ngo icecekere iyo twavuganye ndayizi kandi aho ibaye igeje gikora turayishimiye. Mana ishimwe yabanye natwe iyarengeye. Noneho rero ijambo ry'Imana ryatubwiye iki? Ryatubwiye ngo haleluya. Ijwi ry'Imana risanga Ezekiya riciye muri Yesaya riramubwira ngo wasabye kurengerwa none ndakurengeye. Alleluia. Mera data icyubahiro kurengera amasaha, mera data icyubahiro wumvisha amasengesho y'iminsi ibiri wasenze, yumvisha amasengesho y'umunsi umwe wasenze, yumvisha amasengesho y'iminsi itatu, hari n'abakoza yirindwi, hari n'abakoza y'icumi n'ine, ariko ndashima Imana. Alleluia. Alleluia. Ndashima Imana, tubashima Imana yabanye natwe ikagikomeza itugenda iturengera kandi twiteguye ko izaturengera muri iyi minsi. Imana ishimwe. Turongera dusomeho irindi jambo ry'Imana. Haleluya. Hano muri Zaburi ya 83 niho ngo Mana ntuceceke n'iri sengesho. Turarisorezaho kugira ngo uyibwire koko ibyo yakoze byari byinshi ariko nanone ntuceceke ku buzima bwawe kandi ntihore niyirengagize kubera yuko Senekebu aracya nubwo twamutsinze mbere kandi n'Imana ikaduha imbaraga zo kumutsinda aracyaturi inyuma. Haleluya. Nubwo wasenze Imana ikaba yumvisha gusenga kwawe nturekeraho. Komeze wongere usenge. Mana tugire neza. Ubushize narakubwiye ngo nimba wasengaga rimwe usenge kabiri kubera ko turasumbirijwe ariko muri uko gusumbirizwa kwacu kwarasenze Imana iratwumvira. Haleluya, haleluya. Ndashaka kukubwira ngo gusenga kwawe kwarumvishwe. Uko bwo kumvishwe ongera none wongere ukore riteke wongere usubiremo wongere usenge kubera ko duhora dusenga kuko nibyo bidutunze nico kidutsindira umwanzi. Haleluya. Nkuko umukristo atagomba kubura, nkuko umuntu atagomba kubura ibiryo, ni nako umukristo atagomba kubura isengesho mu buzima bwe. Haleluya, haleluya. Yesu aravuga ngo ndabankunda bashaka mwete bazambona. Muri ibi bihe turimo nibyo gukunda Imana kandi tukayishakana umwete tukayikundisha imirimo yacu myiza dukora ya buri munsi. Haleluya. Kandi tugafashanya tukugira ngo tukabwirana ibyo rurutse umutima kugira ngo dukomeze mu rugendo turimo. Bibutse ku rugendo turimo ari urujya mu ijuru. Haleluya. Kandi nkunda kubivuga na muntu wirata. Haleluya. Ubusirikare atarakoze ikosi kandi uru rugendo turimo nagari inzira y'igihogere ahubwo ni inzira icamo umuntu wihanganye wanesheje. Haleluya. Shimye Imana yabanye natwe rero turayishimiye. Ndahongera ndakubwiye ngo ujye ukurikira ijambo ry'Imana kuri Nzaramya TV kugira ngo ibiganiro ducishaho, kugira ngo ijambo ry'Imana ducishaho, ni wowe ubwirwa. Haleluya. Koko iyi channel yacu ni iy'abakristo muri rusange, ni iy'abantu muri rusange, ni iy'abantu batuye isi yose muri rusange, kugira ngo bakunde bamenye ijambo ry'Imana, bamenye ubuhamya, bamenye aho Imana yakuye umuntu. Natangiye mbabwira ngo tuje kwamamaza Imana no kubwira imirimo n'ibitangaza abantu Imana ndetse n'ubutumwa izajya itubwira. Haleluya. Najya ngutangarize wowe muhanuzi, wowe muvuga butumwa, wowe mukozi w'Imana. Imana ni kunyura
ucamo ikaguha itangazo ikaguha ijambo ryayo ikaguha ubuhanuzi bwo guhanurira amahanga no guhanura urwanda muri rusange uzazi hano kuri Nzaramya TV ubundi tuguha ijambo uvugira imana nimba koko ari ubutumwa bw'ukuri kuko tubanza natwe kubusuzuma kuko uwo mwana turamufite bibiri ivuga iki ngo kandi abafite uwo mwana ni bo bafite ubugingo kuko umwuka wera twahawe nagaru w'ubwoba nanubwo ari uwo guceceka nanubwo ari uwo kubika mani tugirire neza haleluya abakunzi bacu rero ndabashuhuje nari ndi kukubwira ngo warumvishijwe ushobora kuba warasengeye samuduha ushobora kuba warasengeye banguka mutabare ushobora kuba warasengeye muri mujya ushobora kuba warasengeye muri rupfu abanyamasengesho senekere bikinashinzwe nukwihebesha abanyamasezerano nagira ngo nkubwire ngo nacyo azagutwara wasabye kurengerwa Imana iraje kurengere kandi yumvishe gusenga kwawe Imana tugirire neza tugiye gusenga rero haleluya tugiye gusenga haleluya kuko gusenga kumukiranutsi kugira umpore yasenganye umwete mwibutse ko gusenga kwawe kujye kuva ujye ubanza wihane ubone gusenga kandi wihanire kureka ubushize nabigishije ukuntu baba mukiranutsi umukiranutsi birashoboka kuba umukiranutsi umukiranutsi atura kure y'ibyaha agasigara atuye muri metero nkeya n'ibicumuro kugira ngo abone uko azajya ahora yibuka imbabazi z'Imana manshimwe ariko gukiranuka birashoboka haleluya ngo nuko ngubwo ngo twasomye tugasogongera ngo tukumva ko mwamba agira agira neza ngo nitumwizere manshimwe nta muntu nta mwizera ubutagomba gukiranuka haleluya Pawulo yaravuze ngo gerageza gukora ibyiza ariko ikibi kikantanga imbere ni bya bicumuro ni kwakibuka imbabazi z'Imana kuva ngo ndi mubi ndi umugome nacumuye umunsi se byagenze bite Imana byarangiza ikazi gakorana nawe kandi kagendana nawe asigaye Imana ibaho umugisha ndongeye ndababwiye ngo Imana ibaho umugisha haleluya ndongeye ndababwiye ngo Imana ibaho umugisha Imana ibane namwe mwari muri kumwe n'umukunzi wanyu Betty uko ishaka ndabashuje kandi ndabakunda kandi nzakomeza kubakunda tuya tuganira ijambo ry'Imana n'iki Imana iba yashyize ku mutima wanjye nari ndo nkubwira ngo ugitangira gusenga Imana yarakumvishe komeza usenge kandi usenge ukiranuka ikindi ukora imirimo myiza ahasigaye ubundi iyo niyo nzira ijya mu ijuru Imana izaguhe ubugingo buhoraho nicyo dusiganirwa mpibutse ko nanone umuntu ukeneye kutwumva ajya kuri YouTube akandika Nzaramya TV 250 agakora subscribe undi yarangiza akajya yumva ibyigisho buhamya indirimbo byageraho bigukora naho bigushyira turagutumiye nawe ujye ukurikirana ibiganiro bya Nzaramya TV reka dusenge Imana rero ubundi soze ikigisho cyacu nari ndi nkubwira ngo gusenga kwawe kwarumvishijwe aho gukomeza usenge uko ukora imirimo ukiranuka kugira ngo Imana ibane nawe Mana mu izina rya Yesu izina rikomeye ryiza lele borekere shandore minekere zene waya tite boyakire mana ndagushimiye kuri Imana ikira neza mushimiye kuri Imana yumvishe ubwoko bwawe mushimiye kuri Imana yumvishe gutaka ubwo twagusabye kuturengera twari dusumbirishwe satani yari yamanutse aje kudutera ariko turagushimiye kuri Imana yatwumvishije muri nimbye ravuze ngo nabiriya ndabikweretse uzabikorera kwiyubahisha nibisigaye biri imbere yacu ndabikweretse hanyuma ubikorere kwiyubahisha ndagushimiye rero Kristo kugiye kugendana n'ubwoko bwawe ndagushimiye ku muntu uzakurikira iki cyigisho azamenya ukuri akandi uko kora yamenye kukamubatura akamenya ko gusenga kiranuka akora n'imirimo myiza kandi yizeye aricyo kizamuhesha ubugingo buhoraho ndetse kikamwinjiza mu isezerano wamusezeranyije ndagushimiye rero ngakomeza kubana natwe ahasigaye ubane n'abakunzi bacu ahasigaye ubane n'abari kure n'abari hafi abari muri Amerika nabo ubane nabo abari muri Australia ubane nabo n'abari muri Malawi ubane nabo abari mu Rwanda ubane nabo abari mu mujyi wa Kigali ubane nabo abari mu ntara zitandukanye ubane nabo ahasigaye tugirire neza abera bawe ubwo uzagaruka uje gutwara itorero uzadutwara tujyane nta nenge turiho mu izina rya Yesu amen Shalom shalom ndabakunda kandi ndabishimiye asigaye nimukomeze mukore subscribe kuri Nzaramya TV amahoro y'Imana abane namwe ubwenge bw'Imana bukorere muri mwe bye bye.